ni gute watangira kuba udafite ubwoba kandi ukabaho? Tugiye kuvuga ku nzira wakoresha ukabaho ubuzima budateye impungenge n'ubwoba. Wigeze utinya na rimwe ko ibyo wikora uyu munsi n'aka kanya uri gukora umwami Yesu Kristo ashobora kuzagaruka ukisanga mu bari w'abazajya mu kuzimu? Nta muntu ubyifuza. Ahubwo se wigeze utekereza na rimwe ngo mbese ningeza imyaka 40 ntarubaka inzu yanjye bwite cyangwa se ntarabona umugabo? Iki ni ikiganiro kikureba rero. Mwebwe reka twicare hamwe na gatabo niko tukiyita. Ubuzima tubamo buragoye kandi uko bugenda bucya burushaho gukomera no kuba amayobera akazi. Ucunze nabi ntiwamenya iyo watakariye. Umva amasomo y'ingenzi twumvikira mu kiganiro gatabo, amasomo yakufasha mu buzima. Ni amasomo tuvana mu gitabo cyitwa How to Stop Worrying and Start Living, cyanditswe na Bwana Narration. Amasomo 7. Ngo burya biratangaje ukuntu ubwoba tugira mu buzima butajya buvanaho imihangayiko n'imibabaro y'ahazaza y'ejo hazaza, ahubwo butuma tutishimira uko tubayeho uyu munsi. Ni amagambo dutangiranye. Bitekerezaho kabiri, butwiba ejo hazaza gusa. Ubwoba bw'ejo ntibukuraho na kimwe mu bibazo tuba tuzahura nabyo ejo hazaza, ahubwo butwiba ibyishimo twari dufite uyu munsi. Igitabo kidushishikariza kubaho neza mu gihe turimo kandi tukishimira umwanya turimo, niba ari ukwishimirwa koko. Ngo uretse kwibeshya gusa, ngo burya ntabwo wagenzura uburebure bw'ubuzima bwawe. Ngo uzabaye igihe kingana gute cyangwa se kingana iki? Rekareka ngo ariko ikintu benshi tutazi cyangwa se batazi nuko wagenzura imbago zabwo z'ubuzima bwawe. Wagenzura amafaranga uzagira kandi ngo burya wagenzura uko uzabaho cyangwa se ubayeho. Icyo bita imbago z'ubuzima bwawe, uko ubayeho. Ni ijambo ryiza ritwibutsa neza uburyo ari twebwe dufite ubushobozi bwo kurema ubuzima bwacu n'ishusho dushaka kandi bukaba bwiza kurushaho. Ngo benshi akenshi burya ntabwo turakazwa n'ibintu biri kutubaho, ahubwo turakazwa n'uburyo turi kubitekerezaho. Mwumve neza aka kantu. Ibi niko biba bimeze ku bintu bitubabaza. Akenshi tubabazwa n'uburyo tubitekerezaho, uko ikintu kiratugiraho ingaruka. Ntabwo bishingira kuri icyo kintu ngo kimeze gute, ahubwo uko tukisobanura kuri twebwe ubwacu. Twige kubaho twiyubakamo ibitekerezo bizima ku ngingo iyo ariyo yose. Ni agatabo. Ngo nushaka kubaho utagira ubwoba n'umuhangayiko ngo ntukicare mu nzu ngo ubitekerezeho gutyo gusa, ahubwo ujye ujya hanze ube bizi uhuge ukore. Ngira ijambo ritwibutsa ibyiza byo gukora no gufata iya mbere niba ushaka kurwanya ubwoba. Urugero, uramutse ufite ubwoba bwo kuvugisha umuntu runaka cyangwa se ubuzima ko bushobora kuba bubi, nta kintu kiza wakwikorera bwo kumwigira uwo muntu ukamuvugisha cyangwa se ugatangira gukora ukareba ko ubuzima wabugira bwiza. Mu buzima uzakore byose ushoboye, yewe no mu mibanire yawe n'abandi, hanyuma ngo uzitwikira umutaka ukurinda amagambo ndetse wirinde ko bikugiraho ingaruka mbi amagambo y'abantu. Ngira ijambo ritwigisha kwibanda ku mbaraga zacu n'ibyo dushoboye gukora, aho kugendera no kwibanda ku bitekerezo by'abandi batuzengurutse ngo nibyo bigenda cyangwa se bigenga ubuzima n'agaciro kacu. Byose bakuvugaho nugenzura ugasanga wari wakoze buri kimwe wari ushoboye, uzasanga ko nta kintu burya kiba kirimo. Baba bavuga gutyo gusa. Ni ijambo itutwibutsa ibyo ngibyo gusa, ahubwo riratwibutsa ko nta kintu wakora ngo ugenzure ibitekerezo ndetse n'ibikorwa by'abantu bakuzengurutse, ariko nibura wagenzura icyo ubitekerezaho kandi ukaba ufite amahoro yo mu mutima. Byumve neza, mu mutima indani. Ngo burya nugenzura neza uzasanga bya bintu byinshi mu byo tugirira ubwoba uzasanga bitabaho cyangwa se ubundi biba bitari bubi. Ngicyo gitekerezo kitwibutsa kubaho tudashingiye ibitekerezo byacu ku bitekerezo bitabaho, kwimajina niko mubyita ngebwe abasirimu. Reka tusoreze kuri iki ngo nta kintu na kimwe kizaguha amahoro uretse wowe ubwawe. Byose uzi, byose wifuza, byose uzi wifuza, burya ngo bitangirana nawe ubwawe. Gushaka amahoro y'indani muri wowe kandi ukiyakira uko uri. Ngicyo kintu kiguha gutuza muri ubuzima. Nta muntu waguha amahoro uretse wowe ubwite. Icyo abandi bakora bakuzengurutse ni ukubana nawe mu mahoro wowe ufite usanganwe. Ni ikiganiro gatabo ukurikira kuri telemontage Rwanda, ikiganiro kitwungura inama n'ubumenyi bidufasha kubaho neza muri ubu buzima. Tudushyigikira nta kintu bisaba
uretse gukora subscribe kuri share ya YouTube dore ko tunatangira kujya ubona ibiganiro byacu uko dushyizeho ako kanya niba hasi iyi video niho bibera reka tuzasubira ubutaha nitwe se mwene Mugisha naho ubutaha.